habayeho umuganga urukiri mutoya ahura n'umurwayi ariko kumuvura biramunanira pe ashakije ikintu cyateye uburwayi bw'uwo murwayi arakibura yigira inama yo kujya kubaza umuganga wari umusaza wari umukuriye yaje gufata urugendo rero ajya kureba umusaza wari umukuriye mu kazi nawe umuganga amugezaho ikibazo yahuye nacyo aramubwira ati ko mfite umurwayi ufite ikibazo mu bijyanye n'imitekerereze kandi nkaba naragerageje ibishoboka byose ngo ndebe ko hari ikintu cyaba cyarabiteye nkaheba uyu murwayi wanjye mugenze gute umusaza wari umukuriye mu kazi abwira umuganga wari ukiri mutoya ati rero niba ibintu byose uri gutekereza ubona bidahura ngiye kugusaba ikintu kimwe genda ubaze uwo murwayi niba ajya akina golf nakubwira ko ayikina umubwire aba yihagaritse nakubwira ko ntayakina umubwire atangire ayikine bizarangira agaruye ubuzima uburwayi bwe buzakira wa muganga muto yaragiye arabikora koko wa murwayi arakira aha rero harimo isomo rikomeye yuko ubuzima bumeze gutyo hari abantu bakora cyane kugeza ku rwego barwara hari n'abadakora nabo bigabatera uburwayi tekereza uramutse uri nko ku isi nko mu myaka 200 ishize mu bigaragara waba ukora nk'inshuro ijana y'imirimo ukora uyu munsi kugenda n'amaguru buri kimwe cyose ukikorera ni ukuvuga uburyo dukoresha umubiri wacu bwaba butandukanye cyane n'uburyo umuntu wo mu myaka 200 ishize yakoreshaga umubiri we umuntu wo mu myaka 200 aramutse arwaye ikintu cya mbere umuganga yagombaga kumubwira ni ugufata akaruhuko kubera ko umubiri we wabaga wakoze cyane noneho tutekereza uburyo umubiri wacu tuwukoresha muri bino bihe nta kintu dupfa kwikorera twebwe ubwacu kugenda no kugenda n'imodoka ibintu byo gutwarwa biremereye n'imodoka ibitwara n'ibindi byinshi umuntu atarondora kera rero barwaraga kubera ko bakoze cyane ariko ubu ngubu turwara kubera ko ntacyo twakoresheje umubiri wacu uko ukoresha umubiri wawe niko urushaho kugira ubuzima buzira umuze kurushaho ariko muri ibi bihe mu gihe kera ahubwo wakoraga gakeya ari wowe wagiraga ubuzima bwiza kurushaho umubiri udakoreshwa rero urarwara n'umubiri ukoreshwa birengeje urugero nawe ukarwara niba rero hari urukingo rw'indwara nyinshi zishobora kwibasira umubiri wawe no gukoresha umubiri wawe niba hari urundi rukingo rw'indwara nyinshi zishobora kwibasira umubiri wawe no kuruhura umubiri wawe ukoreshwa cyane ukoresha umubiri we cyane ashobora kurwara n'utawukoresha nawe akarwara ubuzima bwiza rero buzira umuze bushingiye kuri ibyo bintu bibiri 80% by'indwara zibasira abantu zishobora kuba amateka abantu baramutse bakoresheje umubiri wabo urumva 80% by'indwara bibaye amateka haba hasigaye 20% by'indwara mu isi muri 20% by'indwara rero zisigaye 10% muri zo nazo zavanwaho n'amahitamo wagize ku mafunguro ufata buri munsi amahitamo ugira ku biribwa ashobora gukuraho 10% by'indwara ubwo haba hasigaye 10% by'uburwayi iryo 10% ryo rero risigaye hari igihe aba nta yandi mahitamo ubifitemo iryo 10% ry'indwara zisigaye hari igihe aba nta yandi mahitamo ufite yo kuzirwanya hari igihe ari uburwayi bushobora kuba buterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye kandi udafiteho ububasha urugero nk'impamvu z'ikirere hakaza n'izindi mpamvu usanga ari kimeza miryango n'izindi mpamvu umuntu atarondora gusa igihari ni uko niba 90% by'uburwayi buri ku isi muri ibi bihe byacu bushobora kuvanwaho no gukoresha umubiri wacu wongeyeho guhitamo amafunguro mazima kurya kugira ngo tubeho aho kubera aho kurya 10% by'uburwayi busigaye mu isi buterwa na ziriya mpamvu tutagenzura
izo ndwara ubwazo zishobora kwiyitaho. Kuzirwanya byatworohera birenze. Uburwayi buri ku isi rero burazamuka umunsi ku munsi kubera impamvu ebyiri. Kubera amahitamo yacu mu bijyanye n'imirire ndetse no kudakoresha neza umubiri wacu. Abaganga ni twebwe twabagize ibyamamare. Abaganga ni twe twabagize abantu b'ingenzi mu buzima bwa buri munsi. Tekereza ko sekuruza w'abaganga nawe yizereraga muri ibi ngibi ndiko babwira. Sekuruza w'abaganga yigeze kuvuga ati reka ibyo kurya bya bikubera umuti. Nuwitwa Hippocrates, umuganga mu Giriki wabayeho mu myaka ya kera. Bivuga ko yavutse agana muri 1600 mbere y'ivuka rya Yesu. Akaza kwitaba Imana muri 1377 mbere y'ivuka rya Yesu. Uyu rero afatwa nk'ahari watangije iby'ubuvuzi. Yemeraga ko imiti yagenewe abarwayi. Mu gihe wowe uri muzima reka ibyo kurya bya bikubera umuti. Impamvu yavuze cyane ku biryo nuko mu myaka ye gukoresha umubiri byari ubuzima bwa buri munsi. Ariko mu myaka yacu n'abantu bake bakoresha umubiri mu buzima bwa buri munsi. Usanga ibintu byinshi dukora ni bike cyane dukora ugeranyije n'iby'abantu bo mu myaka nka 200 ishize bakoraga. Twinjiza byinshi mu mubiri tudatakaza. Ibyo twinjiza rero bikaduhindukira uburozi ari nabyo bihinduka indiri y'uburwayi butandukanye. Akazira mu mubyibuho kabije n'ingaruka zose zibuherekeze. Nimamvu nutarya ibiryo nk'umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Abantu bamwe babereyeho kurya ariko twe twahisemo kurya kugira ngo tubeho. Iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa ukazahaza umubiri. Iyo urya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigareza amagara yacu. Ahubwo rimwe na rimwe ibisharirira akanwa bikaramira amagara. Uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibukagushuke ngo bukwibagize kutabereyeho kurya ahubwo urya kugira ngo ubeho. Abaganga rero twabagize abantu barenze kubera ubuzima twaremye. Buhabanye cyane no kugira amagara mazima. Kubwa Hippocrates ntabwo ubuvuzi bwari bufite agaciro nk'ako bufite uyu munsi. Ubuvuzi bwari ikintu giciriritse cyane mu myaka ya kera. Giciriritse rwose abantu ntabwo barwaraga. Ubuvuzi bwari ubuntu nta muntu wakuvuraga ngo umwishyure. Yego n'ibindi byinshi byari ubuntu ariko ubuvuzi bwo bwari buciriritse birenze. Ntabwo abantu barwaraga muri birabihe by'aba Hippocrates. Reba ngo mu myaka ijana ishize, reka wenda tureke n'ibihe bya mbere ya Yesu. Reba mu myaka ijana ishize, umuntu w'imyaka 90 ni iki kintu yabaga akora? Mu myaka ijana ishize umuntu w'imyaka 70, umuntu w'imyaka 80, 90 yabaga akora imirimo imusaba ingufu, guhinga, kugenda n'amaguru n'ibindi bitandukanye. Ariko reba ubu ngubu umuntu w'imyaka 70 ni iki kintu akora? Umuntu w'imyaka 70 ararwaye ari ku miti. Imirimo isaba ingufu umusaza w'imyaka 70 yakoraga mu myaka ijana ishize, ubu ngubu umwana w'imyaka 20 ntiyayibasha. Twaremye ubuzima nyine buzaduhoza ku miti mpaka. Niyo mpamvu 80% by'uburwayi bwibasiye abantu muri iyi minsi buterwa no kudakoresha imibiri yabo. Mu gihe 10% by'uburwayi bwibasira abantu buterwa n'amahitamo ku mafunguro abantu bafata. Amahitamo ku mafunguro rero akagira ingaruka nyinshi kubera ko atizwa umurindi na ya 80% yo kudakoresha umubiri wacu. Ibindi byose byo biba bisigaye bishobora kwiyitaho cyane ko nta n'ubugenzi inzu zituba tubabifiteho. Ariko amahitamo wakora ku bijyanye no gukoresha umubiri wawe n'amahitamo wakora ku bijyanye n'amafunguro ufata ashobora kuguhunza muganga. Muganga ukamwibagirwa rwose. Inzira ikuganisha ku bitaro ukayibagirwa kubera amahitamo abiri gusa wakoze. Ibi rero ni ibintu bibiri bishobora kuguhindurira ubuzima mu bijyanye no kugumana ubuzima buzira umuze.